Nyakubahwa Minisitiri w'Uburezi, Nyakubahwa Guverineri w'Intara y'Iburasirazuba, ba Nyakubahwa Abasenateri, Nyakubahwa Muyobozi w'Akarere ka Kayonza, bayobozi muhagarariye inzego z'umutekano, bayobozi mu nzego za Leta zitandukanye, bakuru b'amadini n'amatorero, baturage basangwa mutuye aka karere keza ka Kayonza, Banyarwanda, Banyarwandakazi, bashyitsi bahire, muraho neza. Ndabaramutsa mbifuriza kandi kugira umunsi mwiza w'umuganura twizihije none, ukaba ari umunsi Leta y'u Rwanda yifuje ko ubangaruka mwaka, ukizihizwa n'Abanyarwanda n'inshuti zabo, kubera ko ari umunsi ukomeye mu muco w'u Rwanda kuva kera. Ijambo ryanjye ndaritangira rero nshimira mwese. Nshimira mwese mpereye ku buyobozi bw'Akarere ka Kayonza, namwe abaturage, uburyo mwateguye iki gikorwa cy'umuganura giteguye neza. Ndashimira Itorero Urukerereza ryadutaramiye n'umuntu umuganura ujyana no gutarama. Ndashima Marie Claire waduhaye ubuhamya. Ndashima n'abana batugejejeho umuvugo mwiza utugaragariza uburyo nabo bumvise akamaro k'igikorwa cy'umuganura, ndetse n'uburyo nabo nk'u Rwanda rw'ejo bazakomeza kuwusigasira kimwe n'izindi ndangagaciro z'umuco nyarwanda. Turiziza rero umunsi muganura kugira ngo dusabane mu byishimo by'umusaruro twagezeho, kandi turebera hamwe aho dukeneye kongera imbaraga ngo turusheho gutera imbere, turusheho kwigira. Kwizihiza umuganura ni umwanya wo kurebera hamwe akamaro k'umuco nyarwanda mu byo dukora byose no mu buzima bwacu bwa buri munsi. Akaba ari nayo mpamvu Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, nk'uko mwagiye munabyibutsa, yagaruye umuganura mwaka wa 2011 ishingiye ku ruhare umuco ufite mu iterambere ry'igihugu no kubaka, gusigasira, gushimangira ubumwe bw'Abanyarwanda. Mumaze kubimenyera uyu muco nyarwanda w'umuganura wahozeho kuva kera, ugahuza abaturage bose n'ubuyobozi, ukabahuza n'uwari umuyobozi w'ikirenga wabo umwami, bagahurira mu rugo rwe, bagasangira ibyavuye mu musaruro, abejeje byinshi, abejeje bike, bagafatanya. Noneho bakongera kwibutsa ko bose ari bene Kanyarwanda, dusangiye igihugu, dusangiye ubuvandimwe. Abakoloni rero baje guca uyu muco mwiza, bahuzaga Abanyarwanda bose, abakire n'abakene, abafite byinshi n'abafite bike, kubera yuko babyitiriye ko ngo ubangamiye iyobokamana ryabo, bawuca mwaka w'1925 nka kimwe mu byemezo n'ubundi bagiye bafata muri byinshi byashegeshe ku buryo bukomeye ibyahuzaga Abanyarwanda, bagamije ko tuyoboka umuco wa kazungu. Umuganura rero wabaye mu muco wacu inkingi ikomeye mu mibereho y'Abanyarwanda kuva mu myaka ya kera kugeza n'ubu, kuko akamaro n'agaciro byawo byatumye abasokuruza bacu bagenda bawuhererekanya ibinyejana ku bindi, imyaka ku yindi, natwe tukaba tuwubahiriza. Uyu rero ni umunsi ndangamuco ukomeye mu buzima bw'Abanyarwanda, twibukaho imihango ndangamuco yabaye ifatizo rikomeye ryo kubaka u Rwanda no guhuriza hamwe abana barwo. Iyo tubibuka kandi tubibuka ko wabaye ifatizo ry'umurimo no kuzigama mu guteganyiriza ibihe bizaza. Kubera yuko gusangira umuganura dusangira ibyavuye mu mirimo n'umusaruro w'akazi abantu baba bakoze, akazi k'ubuhinzi, akazi k'ubworozi cyane cyane, ariyo yari imyuga imwe minini ikomeye yahuzaga Abanyarwanda. Uyu mwaka
ibirori byo kwizihiza umuganura babitwibukije byubakiye ku nsanganyamatsiko igizwe n'ibice bitatu. Ya mbere, umuganura isoko y'ubumwe. Ni nacyo maze kwibutsa uburyo umuganura wahuzaga abanyarwanda bose, abaturage bagasangira n'ubuyobozi bwabo, abaturage nabo ubwabo bagasangira ibyiciro byose, nta na kimwe gisigaye inyuma, nta vangura rivanyeho. Niyo mpamvu twifuje yuko iyo soko y'ubumwe byongera bikatwibutsa aya mateka meza y'igihugu cyacu, kugira ngo dukomeze dushyigikire iyi ndangagaciro, ubumwe bwacu bukomeze bushinga imizi, ubumwe bwacu bukomeze buturange, ubumwe bwacu buba ari bwo shingiro ry'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Icyiciro cya kabiri cy'insanganyamatsiko iratwibutsa ko umuganura ni inshingano yo kwigira. Kwigira bivuga kwihaza, bivuga gutungwa n'ibivuye mu musaruro wacu byonyine. Tukihaza kuko n'ubundi bavuga ko akimuhana kaza imvura ihise. Gukora rero kugira ngo tubone umusaruro nicyo bitwibutsa, ni ukugira ngo dushobore kwihaza, dushobore kwigira, ndetse tunasangire n'abandi abafite bikeya. Iyi nshingano rero, iki cyerekezo cyo kwigira, nacyo dukomeze tugishimangire, gikomeze kiturange, ikomeze ibe intego yacu, intego ya buri rugo, intego ya buri mudugudu, intego ya buri kagari, intego ya buri murenge, intego ya buri karere, intego ya buri ntara, intego y'igihugu cyacu cyose, baba abanyarwanda batuye mu Rwanda n'abatuye mu mahanga, ndetse n'inshuti zacu zose. Iyi intego yo kwigira rwose ize ishimangira urugendo tumaze kugira, kandi tuzayigereho ku buryo busesuye. Turaganura kandi, cyo ni icyiciro cya gatatu cy'uyu munsi, turaganura dushyigikira gahunda yo kugaburira abana ku ishuri. Iyi nayo ni ingingo idukangurira kuganuza batoya nk'uko tumaze kubikora, kugira ngo gahunda yatangijwe na Leta yo kugaburira abana mu mashuri ikomeze, kugira ngo dukomeze dukore umurimo wuzuye, dukore umurimo uhagije, tubone umusaruro, noneho umusaruro wacu udufashe ko n'abana batoya batagira icyo babura. Kugaburira abana ku ishuri rero kibe igikorwa cy'ingenzi duhuriyeho twese, kugira ngo abana bacu bakure ari bazima, bakure bafite intungamubiri zihagije, kandi bibashoboze no kwiga neza, kugira ngo bagire ubumenyi buhagije mu mashuri. U Rwanda rwifuza gukomeza kurera abana barwo bose kandi neza, ariyo mpamvu iyi gahunda yo kubagaburira mu mashuri ikenewe. Ni nacyo kizatuma, kugira ngo iyi intego igerweho, tugomba gukomeza kugaburira abana kugira ngo bakure neza, bige neza, kandi turwanya yuko hatajya umwana wata ishuri ngo agiye gushaka ibyo kurya, agiye gushaka amaramuko. Tubafashe kugira ngo ibyo kurya babibonere n'aho bigira. Niyo mpamvu Leta y'u Rwanda yashyize imbaraga nyinshi muri gahunda y'igihugu yo kugaburira abana ku ishuri. Nyamara ariko, ntabwo Leta ishyira mu bikorwa yirengagije uruhare rukomeye rwanyu mwebwe nk'ababyeyi, ndetse n'uruhare rw'abafatanyabikorwa batandukanye mwese muri hano. Abafatanyabikorwa n'ababyeyi ni ngombwa yuko bagira uruhare mu iterambere rirambye ry'igihugu biciye mu kugaburira abana ku ishuri, kikaba ari kimwe mu bikorwa bigomba kwitabwaho. Niyo mpamvu rero duhamagarira abantu ku giti cyabo, duhamagarira imiryango itari ya Leta, duhamagarira amadini n'amatorero, duhamagarira abikorera n'abanyarwanda bose muri rusange ko bashyigikira iyi gahunda yo kugaburira abana ku ishuri, kugira ngo abana bagire ubuzima bwiza, kugira ngo abana bashobore kwiga neza, kuko babuze icyo barya no kwiga ntibyakunda. Mu bitari bike rero twishimira muri uyu muganura twagezeho mwaka wa 2024, dutera inkunga iyi gahunda ndiho nibutsa, nuko mu ndangagaciro z'umunyarwanda harimo niyo kumenya kwigomwa. Kumenya kwigomwa kugira ngo dusangire, dufatanye, n'indi ndangagaciro y'abanyarwanda ihuye n'igikorwa cya none.
kugira ngo ufite ubushobozi buke nawe abashe kuganura yo gusigara inyuma. Ntituganure rero ngo dusabane hanyuma ngo twibagirwe n'abandi bafite bikeya, duhereye ku bana bacu, duhereye no kubatishoboye, nabo abo bantu bose tugomba kubitaho, tugomba kubamenya. Iyi gahunda ntitube twayikoreye hano kuri iki kibuga twateraniyemo gusa, ahubwo no mu ngo zacu nituza gusubirayo tuze kuyikomeza, izakomeza iturange igihe cyose. Hari uburyo rero Minisiteri y'Uburezi abana bitwibukije, ni byiza numvise barabifashe. Minisiteri y'Uburezi yateguye ababyifuza, yabateganyirije uburyo bwo kunyuzaho umusanzu wabo hifashishijwe ikoranabuhanga. Iyo gahunda izakomeza, Minisiteri y'Uburezi izakomeza kubasobanurira kugira ngo ababishoboye muyifashe mu kugira uruhare mu mibereho n'imyigire by'abanyeshuri. Izagena rero Minisiteri y'Uburezi gahunda, uburyo bwo kumenya abashyigikira iyi gahunda, bityo bizafashe kubashimira kuko nayo ari indangagaciro dusanga mu muganura. Uyu ni wo mutima w'Umunyarwanda, ukaba ishingiro ry'imigenzereze myiza ihamya ko dusangira byose na bose. Uyu muco ukadutera ishyaka ryo kunga ubumwe no gukunda igihugu cyacu cy'u Rwanda cyatubyaye. Ni imbaraga zituma abantu twese tubasha gufatanya, tukisungana ngo tugendere hamwe duhamya umuco, ari nako tuburaga abato tuwushyira mu ngiro. Ni muri urwo rwego rero Leta itanga urugero buri mwaka, buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa munani, ikaganuza abaturage nk'uko twabikoze none hano mu karere ka Kayonza ku rwego rw'igihugu. Bashyitsi bahiri rero muteraniye hano, Banyarwanda, Banyarwandakazi, icyo Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yifuza ni uko Abanyarwanda bashyira hamwe ngo bigire kandi bashakire ibibazo bahura nabyo ibisubizo biboneka mu muco wacu. Umuganura twizihiza urusheho gutuma twunga ubumwe kuko ari bwo budufasha gutsinda ibizazane no gutegura ibyo tuzaganura mu myaka izaza. Nguko kwigira u Rwanda rwifuza. Dukorane rero umurava kandi dufatanye mu byo dukora byose. Ibi kandi bikwiye kuranga Umunyarwanda aho ari hose, haba mu Rwanda cyangwa mu mahanga, bikanaranga inshuti zacu, inshuti zacu ziri hano mu gihugu n'inshuti zacu ziri mu mahanga. Mu kurangiza iri jambo, ndabasaba mwebwe twese abateraniye hano ndetse n'Abanyarwanda bose muri rusange gukomeza kuzirikana kumuganura ari inkingi y'umuco nyarwanda utuma tuba abo turi bo kandi ukadufasha kujya mbere. Sinarangiza ntongeye gushimira abagize uruhare mu gutegura ibi birori nk'uko nabivuze ngitangira, cyane cyane abayobozi n'abaturage b'akarere ka Kayonza bakiriye uyu muhango, iki gikorwa, kimwe n'abafatanyabikorwa bose bawugizemo uruhare. Nkaba rero nifurije Abanyarwanda bose gukomeza kuryoherwa n'uyu muganura kandi mbasaba guhugukira umurimo no gufatana urunana kugira ngo dutegure ibikorwa bizavamo umusaruro uzatuma twizihiza neza umuganura w'umwaka utaha dukeye kandi dukomeye. Murakoze, mukomeze kugira umunsi mwiza w'umuganura.